Shani bayi, ubu noneho mise nkutinya mwa, uri umuhanga rwose. Nkukuriye ingofero. Amafaranga arakora. Uriya mukozi wo muri hoteli namuhaye amafaranga menshi kugira ngo yemeze ko Bera bose yaharaye, kandi ko yahavuye saa 6. Ah, Bera bose. Buriya uribwa kwe ntabwo ari kubyemera. Shani, nibyo koko mwa. Ariko se noneho nkwibarize, buriya noneho ejo ntitwari dukwiye gutaha? Ariko sha, wabaho ibihanganye koko. Reka ngende, ndashaka gucikana Mukesha amahoro. Ariko abagore bajemo bateze none. Mukesha amahoro. Abagore bica ibintu. Ucikanye Mukesha amahoro rero wazatuma badukurikirana. Arakunda rwose, musize no rwose ntacyo naba. Ukunda ibiki? Urizera urukundo rw'umugore, uragira ngo bizadufashe? Nawe yahumbura. Kandi uragira ngo bazadufate? Ahubwo sha, ntawe uzadufata. Ngewe nize amayeri menshi cyane rwose, ntawe uzadufata. None Mukesha amahoro yazanga kugukurikirana, wabigenza ute? Mbwira ngo kunkurikira. Ngewe ubu ngubu nzamwibwira noneho. Ntabwo azaba agishidikanya. Njye nzamwibwira. Sinzi ko bizafata rwose. Nzamubwira ubundi we. Hanyuma se noneho uramutse umwibwiye akanga kugukurikira, byagenda bite? Akanga kunkurikira? None se ntibyaba? Nziyahura. Wiyahura se? Wiyahurira iki? Wiyahurira umugore? Niwiyahura kandi uzaba unteye agahinda, kandi uzaba waranambujije Oya, rwose kwitangira niyanga hakiri kare. kunkurikira, njyewe nziyahura. Urabizi shandaho ye baba we. Ntikize kandi bigenze bite? Sha, dusubire kuri hoteli wana. Wiki? Dusubire kuri hoteli, ibyangombwa byanjye byose nabisize kuri ya meza. Aho ni kera. We, indangamuntu Ubuse none zombi we. Ubuse turabigira dute? Indangamuntu zanjye zombi we, ariyo ukora ari nikosheje, byose nabikoze kuri ya meza. Ubu turabirenga muki? Umva rero, niziramuka zifashwe Yowe. ni uguhakana, ni ugutsiriza ukavuga ko atari izawe. Noneho wamwopeje azishyikiriye rwose, ye baba we, nabafashwe nta kundi. Use sha, niko ndabihakane se? Nihakane harimo Ni amafoto yanjye. ukubihakana, ni ukubihakana. Harimo amafoto yanjye. Umva, cyokora twizere ko uriya mukozi wo muri hoteli abitubikira. Umva ko wari wanamuhaye n'amafaranga menshi. Tugende ahubwo tunyaruke. Tujye kureba sha. Madamu. Karame. Tom, wakoze iyo bwabaga, nanjye nakoze uko nshoboye rwose, ariko ntabwo nshobora gufungira abantu ubusa. Haguruka utahe. Ngo gufungira abantu ubusa? Sinshobora kubyemera, nta ntanjye he. Data ntabwo yiyahuye rwose, ntabwo waba wafungiye ubusa. Mufite impamvu mushaka guhisha uwamwishe. Ugize ngo iki? Njyewe ntabwo kwagira umuntu unkekaho uburiganya. Reka ngusomere urwandiko ndabaruta yasinye. Urwandiko si urwandiko, rugenda rute? Njye sinshobora kwemera ko data Uretse yiyahuye, icyo ni kimwe uretse gusa. se kuntera Ntabwo inyuma. nshobora kubyemera. Cyangwa niba Mu kanya murabyemeza, cyangwa mu kanya ugenda ngo ni ugikurikirane wowe. Niba utangiye kundeza uriya nabyo wumve wari ufite Kigali kuwa 24 z'ukwa gatandatu 1975, kuri Mukeshamahoro: mugore nzi ko utankunda. Ntabivuga. Tonde se banze wumve. Umugore uzi ko ndagukunda. None ngo ntiyamwica. Umugore ukundwa na bose, umugore Nabo urata ko bose bashobora bwiza gufatanya nawe bakamwica. ukirata n'ubwiza. Mwebwe muvuga gusa. Wumva se ibintu byanditswemo? Nkandikiye amagambo mfashe inkota mu ntoki, abyumvise? Data ndamuzi, ntashaka kwandika ibyo ngibyo, ntashaka kubyandika. Nakubwiye ko nudacisha makeya murebe ukajya kubyikurikiranira, habireka nukomeza kumvugiramo. Ceceka rero. Nabyo nabikora kandi. Noneho shyira inzira byo kubikora. Uranyimisha hano mu biro byanjye. Tega amatwi rero. Kugira ngo nkureho umuntu wari uzi ko agushakira ihirwe akaba yarakubujije ihirwe, biragaragara ko wabuze ukugira ukemera kwihambira tukabana. Kugira ngo ngugaragarize ko ngukunda nubwo utigeze ubyemera, niyemeje guca ingoyi Ibyo ari byo z'urukundo byose, ibyo muri gusoma ntabwo nemera. Rwakubujije ihirwe. Wabyandika Woroshya uretse ko se. birimo bimwe mbibona ko ari ukuri Bo. kwabyo koko. Ngiye Kandi data kwiyahura. ntiyamukundaga. Numva ko yabyivugiye, ngiye kwiyahura. Uzasigarane Yiyahura? ibintu byanjye Yiyahura iki se ko byose. data adashobora kwiyahura? Uretse se. Muka data niwe watuma data yiyahura. Ariko waceceka, Mukahirwa naza ari ibyo uzamuhe, uzamufate neza, uzamenye abana twabyaranye, uzakore kandi uko ushoboye wice urengera abantu amafaranga 1.5 miliyoni ari murimo. Ibyo ari byo byose. Ntabwo ubyumva. Ibyo ari byo byose, njye sinshobora kubyemera. Data ntabwo ashobora kwiyahura, nta nubwo ashobora kwandika ibintu bimeze gutyo. Yaba yari ameze ate ko muzira kugira ngo yandike ibaruwa imeze gutyo? Njye simbyemera na gato Yewe rwose. madamu, nyumve neza, ndabona ko wenda byaba byaratewe no guta umutwe kubera Atuma ibibazo tuza byinshi. umutwe kubera Niyo iki? mpamvu twakwemeza ko yaba yariyahuye. Mu kanya wari umaze kwemera ko uzi umwicanyi, wari wizeye no kumufata, wibeshyaga se? Oya, None ngo data yiyahure? oya, Yiyahura? ibyo Yiyahura? byari byo koko, ntacyo mbeshyeho. None se bihindutse Ariko rero igihugu, urwandiko ngusomeye rutaboneka, ntibaheba na mukaso bari bari mu byago koko. Inzandiko zirahimbwa, zandikwa n'abantu. Wari ushingiye ku kimbere wemeza ko ntibaheba na muka data ariwe bishe Ndabaga? Oya, naketse ko ntibaheba tuzi ari we Bera bose. N'ubundi niwe. None amakuru umenye nonaha mu kanya nyemeje ko Birabose na Ntibaheba batandukanye. Ibyo njye sinshobora kubyemera. Wabyemera utabyemera ni amacuri. Umva se, mwumva ni mubyara wundi. Umukozi wo kuri hoteli Nyarugenge yemeje yuko uwitwa Birabose yari acumbitse muri iyo hoteli. Yari yabikuye hehe? Wese ntiwabyumvise? Ariko ugomba kuba wumvise nabi. Ntabwo nigeze numva nabi. Ugomba kuba wumvise nabi. Njyewe nigeze nkubwira hoteli Nyarugenge. Ntabwo nigeze numva nabi. Oya, nigeze nkubwira hoteli Nyarugenge yewe. Kandi wabimbwiye yasobanuriye neza, akanyemeza ko ari Birabose ukekwaho kuba yishe data. Wabikubwiye se wamunze ngo tumushake nibura? Simuzi, twahuriye mu mujyi. Cyakora waranze yabimbwe ahita yigendera. Ibyo ari byo byose njyewe ndemeza ko ari ukuri kwabyo rwose. Ibintu ko numva ari urujijo ra. Bivurujije se bivurujije iki? Njye rwose ndabona utari ukwiye kurambirwa. Uriya mukozi wo muri hoteli Nyarugenge agomba kuba Nyarugenge ikomeza kuba atari Nyarugenge Nyarugenge. Nakwiyamye. Nyarugenge. Ibyo ari byo byose ugomba kuba nawe ubwawe uri kubindi cyane. Ese niba wakakunaniwe agahaye Mukayi. Zanjye tubavugaga muri hoteli Nyarugenge narazikoze, ndacyazikurikirana kandi n'ubu ndasubirayo. Babonye se ntacyo bitanga? Oya, bifite ishingiro. Ntabivuga, nizere ko bizahishura umwishu wa data rwose. Wagira ngo ndakina amenya. Mureba Mukeshamahoro, tegereze nawe. Urabona ukuntu Ntibaheba na Mukeshamahoro bahuje urugwiro. Ibyo burya niba bitangaje, nakuze yari kumwe na nyirabuja baravugana, si igitangaza. Aha, ibyo aribyo byose bari abantu ndakomeza kubakeka amababa. Itondi, umwishu wa so azagaragara. Azagaragara ryari se? Azava hehe? Ntazagaragara. Barimo baragera hano bugufi, ahubwo urufunguzo rw'icyumba cyawe mbe nigiriyemo, ndashaka kubakurikirana neza ngo numve biriya bantu baragenda. Nkuru ariko mana yanjye, umwishu wa data aramutse abonetse nzamumukurikiza, ni ukumurya n'amenyo, icyampa gusa ngo agaragare, ni ukumukurikiza nta kindi. Bana we Mukahe karame, Imana ishimwe rero irambabariye. Nari ngiye kuzira ubusa. Wari ngiye kuzira ubusa? Irambabariye rwose. Reka nkubise noneho mawe, sinakwemera ko ukomeza kwishima hejuru y'intumbi ya data. Ntabwo ashaka kubyihanganira. Ariko uri umukobwa si gatumwara ni gatumuke wawe cyane. Niba karazanywe no kunshinja ibyaha. Kana kare gushanuka buri gihe yisinzi igituma yishizemo ngo ninjye wishize. Ariko rero nuko wanze kunyemera, njyewe ndabibona. Umva. Ukomeza kuguma ino. Karenze ko ntabwo uzagirira amahoro rwose. Wamubare gusa tukigenda. Ariko uyu nibyo ariko Mukeshamahoro kuki utanyizera koko? Kuki ubona ko ntakwizera? Mbabarira ahubwo wowe ibyo nsaba ntabwo bishoboka. Ariko iki? Ntawe umbwira kiri ku mutima wawe rwose, turi mu nzu twembi ntawe dutinya. Ariko nawe wizere ko nkwizera, ariko kandi wemere ko ngukunda. Cyakora ntabwo nshobora kukubera umugore. Urambeshya Mukeshamahoro. Ntabwo nkubeshya. Niba wankunda uba wemeye kunkurikira rwose. Ndagukunda 100%, ariko nongeye kukubwira ko ntashobora kukubera umugore nk'uko ubyifuza, nk'uko ubishaka. Koko? Ndabigusabye rwose ubyihanganire. Ariko Mukeshamahoro, urakeka ko ndi umukire? Ngwino tujyane. Nusanga ndi umukire uzigarukire rwose. Nagukunze uri umuzamu, ntazi ko uri umukire cyangwa uri umukene. Urumva gusa uranshaka wiki koko? Ikintu naguhishe ni iki? Sinabimenye rwose, inzira ntibwira umugenzi. Oya wikwicuza. Oya rwose. Ikosa si iryawe, ndagukunda rwose, ariko sinshobora kwitesha agaciro. Mukeshamahoro, warankomerekeje none dore urantonetse. Urakoze rwose. Njyewe rwose wambabariye Ntibaheba koko. Nanjye sinjye nanjye mbabarira. Iyo agaciro kavuze urukundo ruraceceka. Mbabarira rwose, nubana nanjye nta gaciro uzaba witesheje. Mbabarira nanjye Ntibaheba. Nta tegeko rwose uzaba uciyeho. Nanjye ubu ndakugira nte koko? Nawe nyumva rwose, mbabarira. Niwirirwa unyumva igihe cyose maze ino ni wowe nta wundi. Nafashe icyemezo gikomeye rwose, tugende. Nzaba umupfakazi wiyubashye. Mbabarira Ntibaheba. Bana y'u Rwanda koko. Ubu ngubu koko niyandurije iki? Ni iki Ntibaheba? Mbwira niba naraguteye gucumura ndaguhanaguraho urwo rukundo. Oya rwose ubu nta kintu, hamagara perezida mfunge. Wita umutwe kubera njyewe rwose Ntibaheba, taha iwanyu. Mbabarira Ntibaheba. Mukeshamahoro, sinigeze ntekereza kubona nakubonye, sinigeze nkunda undi atari wowe. Ngiyi impamvu y'icyaha cyanjye. Shyira amaboko y'ubucamanza ubu ngubu, nta kindi gisigaye rwose. Ufite indwara uhishe se? Nta kindi gisigaye. Bakura njyewe ko ari njye ufiteho umuti uzagukiza. Rwose ndicira urubanza ntabeshya, urumva? Rurangize, nyica byanze bikunze, nyica byanze bikunze. Nshobora kutagukunda ariko sinshobora kukwica. Ibyiza nuko wakwigendera ukanyibagirwa burundu. Nyibagirwa Ntibaheba, naragukunze ariko nyibagirwa. Bizaba urumva? Nyibagirwa mbabara rwose, nyibagirwa. Uricuza iki se ko ntacyo nigeze ngusezeranye rwose? Ndicuza gukundira ubusa, ndicuza amaraso nisize kubera wowe. Ye amaraso? Ndicuza amaraso nisize kubera wowe. Niwowe ndabona se? Nibahe. Horera umugabo wawe, urumva ni njye mwicanyi, nta wundi, nta wundi, ni njye. N'ukuntu bavuze ko ari njye wamwica. Mana y'u Rwanda, ibi ni ibiki numvise we? Ibi ni ibiki? Mukeshamaho, nagukunze kera kera cyane, ntubizi ariko nibyo. Sinashoboye kwigobotora ingoyi z'urwo rukundo rutigeze rumpera. Wishidikanya, ni njye Bera bose. Inde? Bera bose, ni njye Bera bose rwose, wishidikanya. Bera bose ni wowe? Ni njye. Ni wowe Bera bose se? Ni njyewe rwose. Ni wowe? Ni njyewe. Bera bose, uri Bera bose koko? Ni njyewe Ni wowe? rwose. Ni Mukesha umuzamu wanjye? Mukeshamaho. Ni wowe Bera bose? Ni njyewe. Ni wowe Bera bose? Ni njyewe rwose, ndeba neza, oya. Ni Reba. wowe, ni Bera bose? Ni wowe. Umuzamu ntibaheba, ni Ni njyewe rwose. Kuki utanyibwiye kare se? Kuki Bera bose kuki utabimbwiye? Bera bose, Oya, kuki ni njye, utabimbwiye? oya. Bera bose. Nari nabanje kwiyoberanya, nta kuntu nagomba kubihita mbikubwira uwo Ayo, mwanya. kuki utambwiye Bera bose? Kuki utanyibwiye kare Bera bose? Bera bose we. Ni njyewe rwose. Wowe wankunze. Kera. Ukaza kwigira umuzamu. Ni njyewe rwose. Yo, kuki utanyibwiye kare kose? Kuki wategereje kubanza kwica Ndabaruta Bera bose? Reka nari nzi ko utankunda ntabanje guca ingoyi z'urukundo rw'urw'ingano rwakoshye kuri Data we. Ndabaruta. Nta kintu cyatumye rwose Wowe mukunzi wanjye Bera bose. Ni njyewe Tugende. rwose. Aho uzanjyana hose Tugende, tugende. tugende rwose. Yo, mbega Imana. Ayiwe. Mujye muhagarare, ahubwo wongeye no kunyegeza amatwi ndayamanuza amasasu asoni. Mu izina ry'amategeko, wowe Bera bose w'ingeri ntibaheba, ndaguhagaritse. Ikinamico.